Ko wagira ngo nsigaye njya kuryama hakaza ingegera ikaza kundahamwa kuko noneho ngubu umuntu yakiba hehe n'ibyo kurya? Kimwe ko ejo bundi nabonye aho mbigiba ntibamfate, nkaba ndabibonye nkirira. Uyu munsi noneho ndabigenza ute? Kurya njyewe ku kwezi kwa kane kugiye kunsigamo imvune, umubiri nari mfite maje kuba uruzingo, siko wagira ngo noneho nta nubwo nyirya. Ako se ubundi ndya hehe? Sha ntabwo nyirya byo, nta n'ukuntu nabura kuba uruzingo. Aka kantu nakambaraga kamfashe kugakuramo nabishobora, ariko ubu ngubu ni uguhubuzamo rimwe gusa. Noneho ndumva n'umwuka unanciranye kweli. Bisu bit. Bisu. Bisus. Bisu. Mana yanjye. Ziri inzara gusara. Ya mwana wa ndetse koko ubu ngubu urabona ndiho. Burya kuko inzara yishima umuntu we. Shamani nibe nawe uriye. Ayiwe. Bisu none. Semani. Wangira inama y'ukuntu umuntu ari burya uyu munsi none. Ahubwo ndabura kukugisha inama ari wowe mukuru, wowe wanaraye unariye utaranambwira n'ahantu wakwiye ibyo kurya, wabura ukumbwira ngo nge aba ari njye uza gushaka ahantu nkura ibyo kurya, warangiza ukambwira ngo ninkoragira inama. Reka rero nkubwire ukuntu byagenze nimugoroba. Naraye ngiye ahantu ni ku mutwe. Sha mbona ibyo kurya ndarya pe, numva ndijuse. Reba nawe sha, ubwo se kuki uba utambwiye nk'umuntu w'inshuti yawe mubana ahantu mu nzu? None se nimba uba wazerereye urajya wongere njye aho ngiye kugenda njye mbanza nkubwire kubera ko uba mba natakubonye. None se ubu ngubu tuvuge ko twasubiye muri kwa kwezi kwitwa ngo buri muntu niyo namenye ibyo? Ngomba kwimenya kuko uba waba wagiye ntabwo uba wamenya n'umuntu tubana. Ngangira inama none ubu ngubu Reka rero ndakora iki nkubwire. kugira ngo njye? Nimugoroba ahantu nagiye ni ku mutwe, mbona ibyo kurya ndarya pe, numva ndahaze. Ariko uyu munsi nawe kubera ko uyu munsi mbonye wayora nabi, reka nanjye nkwereke tujye kugenda duteke umutwe, kumva umva kanere n'intebe neza, ndumva amatwi yawe ari mu mpande n'impande, sindi kukumva neza. N'ubu ngubu mbaje n'ibyo wambwiraga nta nubwo nabyuka. Ngambwira umuvandi, ngambwira. Nyine njye ndashaka ngo ngire inama y'ukuntu twabona ibyo kurya kuko ndumva njye nta misoro. Mbese biteguye basi kuza guteka umutwe ahantu ukabona ibyo kurya? Ubwo wowe wakabaye undangira ahantu ndi buteke umutwe. Umva rero, sibyo? Mane ndumva nshonje. Mva nyine, ugiye guteka umutwe hariya hepfo, sibyo? Nanjye ngende nguteke hariya haruguru, uri kubyumva? Gisa wumvishe? Ha? Uyu mwana agiye hehe? Ese ko nari ndi kumwe na Gisusu yagiye hehe? None wabona cyananze kujya guteka umutwe, kanzi nanjye njye guteka vuba vuba ahubwo. So nko cya Gisusu twari turi kumwe koko kigiye hehe? Mana yanjye, iki cyo noneho kirasize, noneho kanze nkwereke. Wakigoryo wasaze, ibyo nibyo twavuganye ko kugira ngo uteke umutwe ahantu ugize nkubwira ngo uteke. Reka nitekere umutwe sha, nibonere ibyo kurya. Ndetse n'uteka birabona ibyo kurya yanjije. Wambwiye ngo ukimo, wambwiye ngo uki. Nabwira ngo uragenda utekere umutwe umuntu, numara kumutekera ubundi ubone ibyo kurya. None reba cyawushyize mu isafuriya None se nk'ibyo kurya. Nateka uwihene cyangwa nateka uw'umuntu? Urateka uwawe. Wambwiye ngo nineke umutwe ngo ndi bubone ibyo kurya, reka nitekere umutwe nirire. Ese siga wanjije. Ariko marangi nkawe ubundi mpamvu ubundi nkawe uri umurambazi wanditse nkitekera umutwe kandi wabimbwiye ngo nimbikore, ubu ngubu urabona ninabiteka ninawuteka ndi buze kubona ibyo kurya gute? Ariko ahari numara kuwuteka nibwo uri buryo noneho. Ntabwo ariko wambwiye se ngo nigende njye Ngira guteka kubwira umutwe? ati njye ejo natetse umutwe umuntu, ndaje ndarya, maze kurya ndahaga. None wowe none nakubwira ngo mba nagukwebye warangiza ukavuga ubu se wowe nturi ikigoryi? Ubwiye guteka umutwe none wowe wishyize mu isafuriya nk'ibyo kurya. Ako njye mpamvu njye rwose ibi bintu ntabwo nanabyumva. Urambwira ngo ningere njye guteka umutwe, ngo nawe uraza ugende ujye guteka umutwe, ubundi nindangiza nibwo ndabona ibyo kurya. None ndimo ndawuteka ukambwira ngo ntabwo ndi bubone ibyo kurya. Ngaho komeza ubuteke noneho turebe ko uri buze kubona ibyo wakigoryi. Nubwo uko amaguru njye noneho nzamugire maguhara tese uburenganzira tukajyana nkajya kwishakira ibyo kurya.